Basuhuza abakurikiye YouTube channel yacu, aha tugiye kubagezaho indi nkuru ishyushye hano, ariko nakubwira ngo niba utari wakora subscribe, kora subscribe ubundi kore notification, kora sign in, ubundi ushyiremo email yawe, then ushyiremo password, ubundi uhita ukanda subscribe, ujye unakora notification, ubundi ujye ubona ibiganiro byacu ndetse n'inkuru zishyushye tuba tugejeje ako kanya.
gufata abagore ku ngufu. By'umwihariko nka Kinyasi wigeze no kumwanditse mukuru w'ikinyamakuru Ijwi rya Rubanda ry'umutwe wa RIR wakoreraga muri FDLR, ari naho yavuye abo umuvugizi mukuru w'uyu mutwe ashinjwa kugirana ibiganiro n'ibitangazamakuru binyuranye no gukwirakwiza amatangazo ku bitero bitandukanye umutwe w'iterabwoba wa FDLR wagiye ugaba mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu kwisobanura yifashishije abamwunganiraga mu mategeko, Nkaka yavuze ko ibi byose yabikoze mu izina rya FDLR kuko yari umukozi wayo kandi yarazi ko FDLR ari umutwe wa politike atari umutwe w'iterabwoba. Sekanabo Jean Pierre nawe yifashishije umwunganizi we mu mategeko mu kwisobanura, yemeye ko ari ibitero yagiye agaragaramo ariko ko nta ruhare rutaziguye yabigizemo kuko yari afite abandi bayobozi bategura gahunda. Ubushinjacyaha bushingiye ku kuba nka Kinyasi na Sekanabo Jean Pierre bari mu buyobozi bukuru bw'umutwe wa FDLR kandi baragiraga uruhare mu kugena ibikorwa byabo byose, bwabasabiye kuba bafunzwe mu gihe cy'ukwezi mu gihe bukomeje iperereza ku byaha baregwa. Nyuma yo kumva icyifuzo cy'ubushinjacyaha, urukiko rwatangaje ko ruzasoma umwanzuro warwo kuri wa gatatu ku itariki ya 10 Mata isaa 9. Butare Leonard mu mujyi wa Kigali. Tukomeze n'aya